Byakozwe n'intumwa igice cya 28 kuva ku mungu wa gatatu kugeza ku wa gatandatu. Ariko Pawulo amaze guteranya umuganda w'inkwi arazicana, inshira iva mu muriro imuruma ku kiganza. Bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku gikondo cye baravugana bati, ni ukuri uyu muntu ni umwicanyi, nturora nubwo yagize mu nyanja idacukura kibera ntimukundira kubaho. Ariko akumva icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyaha. Ba bandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfa akerutse, ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye, barahindura bati ni Imana. Umwami Yesu azi gutabara abageragezwa, akabakiza amakuba yabo ya buri munsi, kuko yageragejwe abasha no gutabara abageragezwa. Itangiriro igice cya 21 kuva ku murongo 15 kugeza ku murongo 19. Ya mvumba ishyiramo amazi arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye amuhaye intera nk'aho umuntu yarasumambye, kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu, marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati, ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka mbyutse umuhungu mufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba ayarameza umuhungu we. Umwami Yesu azi gutabara abageragezwa, akabakiza amakuba yabo ya buri munsi, abasha no gutabara abageragezwa bose kuko arabishoboye. Bukeye umugore umwe w'umugore w'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati, umugaragu wawe ari we mugabo wanjye yarapfuye, kandi uzi ko umugaragu wawe yubahaga Uwiteka, none umwishyuza araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze. Elisa aramubaza ati, none se mugire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Na we ati, umuja wawe ntacyo afite imuhira keretse agaherezo kutuvuta. Aramubwira ati, genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bike, maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukinge, utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose, ikintu cyose uko cyuzuye ukibike.
nuko ibyo bintu bimaze kuzura abwira umuhungu ati ongera unzanire ikindi kintu nawe aramusubiza ati nta kindi gisigaye uwo mwanya amavuta rurera kunze hanyuma asanga umuntu w'imana arabimubwira nawe ati genda ugurishe ayo mavuta wishyure umwenda wawe asigara agutungane n'abana bawe umwami Yesu azi gutabara abageragezwa akabakiza amakuba yabo ya buri munsi kuko yageragejwe abasha no gutabara